Guys, urugendo rurakomeje. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu mundeba ninjiye mu karere ka Ngororero mu ntara y'Iburengerazuba, mu karere kamwe karimo imisozi myinshi cyane kandi myiza, amashyamba, ibiyaga ndetse kabamo n'ikintu bita inkangu cyane. Muri iki gihe cy'ukwezi kwa kane nibwo mvuze uti reka nerekere muri aka karere ntembereze abanyarwanda, ubundi abantu bari i Kigali cyangwa se Iburasirazuba cyangwa se mu zindi ntara bimeze bite? Ubundi mu karere ka Ngororero bimwe mu makuru mubona hagenda hacika inkangu biba byaje kugenda gute? Ni ukuvuga ngo aha ni mu karere ka Ngororero ariko ni ahantu haba udusozi twinshi cyane ndetse n'uturere twegeranye mu gihugu, niho tugira ibintu bijyanye n'imisozi myinshi cyane. Urugero twavuga nka Rutsiro, tukavuga Nyabihu, tukavuga Muhanga ndetse na Karongi. Utwo turere nitwo dukikije Ngororero, niko turere dushobora kuba tugira imisozi miremire kandi myinshi cyane mu gihugu. Aha ni hamwe rero mu karere ka Ngororero twari twatembereye, turavuga uti ariko nta kuntu twatembereza abantu bari i Kigali cyangwa se abandi bantu bari ahandi hantu bakareba ukuntu imihanda ya hano hantu iba imeze. Guys, ni ukuvuga ngo uyu muhanda ni umuhanda nyabagendwa, wa muhanda wumva ngo uba utsindagiyemo abagenzi benshi cyane, cyane ko ujya ku isoko, ukajya ku bitaro, ukajya ahantu henshi cyane. Hano hantu haca na ambulance ndetse n'izindi modoka z'imizigo z'amakara, ni ibintu byinshi cyane bitandukanye. Gusa aha ngaha twari tukizamuka umusozi, murabona ko ari ahantu twari tukiri hasi ku mazi. Ibaze umuhanda wo hasi ku mazi niba warangiritse gutya mu misozi biba bimeze bite? Nibwo nakomeje gushyiraho kamera, ndagumya ndazamuka umusozi cyane ko wari umusozi muremure, ariko nareba uburyo turi kugenda kuri moto ubwoba nkumva ni bwose. Guys, ndagira ngo mu gihe nkikigutembereza akarere ka Ngororero uze gukomeza ukande subscribe ndetse ukomeze gusharinga na videwo zishyike ahantu hose, ariko dusaba ubuyobozi bukomeza kugenda budukorera imihanda kugira ngo birinde impanuka zitateganyijwe, kugira ngo muba mubireba ukuntu umuhanda uba umeze. Guys, ni ibintu biba bikomeye cyane. Njye mukivugana hano ku mikoro ndacyari MJ Media, mbashishikariza gukomeza gukunda ibintu byacu.